Murakoze cyane. Amazina yanjye ni Muganza Samantha. Nanjye nkaba nigaga ku kigo cya Muhabura Integrated Polytechnic College kiba i Musanze. Icyo navuga kuri uyu munsi nuko nishimye cyane kandi bikaba ari ibintu byantunguye, ari ibintu ntexpectingaga, ariko Imana yabikoze hamwe n'ubufatanye bw'abarimu banjye, ababyeyi bansapotinze, igihugu gituma twese twiga neza. Murakoze. Samantha arakoze, ndabizi n'abandi bafite imbamutima, ariko kubera ko umwanya turi ku ruhande rwacu, abanyamakuru barabaganiriza bihagije ayo makuru bagize ku banyarwanda. Umwanya twavugaga rero kubahemba wa mbere tugiye guheraho, kuko umuyobozi wa NESA yabakurikiranye ku rutonde, yitwa Arengerwe Merci Alliance, ni yigaga kuri Cornerstone Leadership Academy mu karere ka Rwamagana. Arengerwe arahari? Arengerwe ntago yabonetse, ubwo turakurikizaho wahize abandi ariwe Kagemana Jean Lambert wahoze mu kanya bibwira. Kagemana Jean Lambert araza gutambuka imbere, ufite igihembo arakizana hafi, araza gushyikirizwa igihembo na Minisitiri w'Uburezi. Kagemana tambuka bakurebe rwose, bahoze baguha amashyi, ariko nandi bayaguhe urayakwiye. Yego urigiraho. Nuko ati nuko komeza zatera imbere. Murabona ko bamushyikirije igihembo kirimo certificate yuko yakoze neza cyane, ariko bamuhaye na mudasobwa. Mudasobwa rwose ni igikoresho cyiza muri iyi minsi, ushobora kugiheraho wiga ariko uzagikoresha no mu kandi kazi no mu buzima buri imbere. Nyakubahwa Minisitiri murakoze. Yego reka duhamagare n'ababyeyi, kaduhamagare n'ababyeyi baje bamuherekeze. Yego abaje bamuherekeje, yego mubahe inzira. Jean Lambert mubahe inzira. Ego murakoze ababyeyi, mwarakoze kurera neza. Nuko ego nuko murakoze. Amafoto y'urwibutso yafashwe. Tugiye guhamagara Mugisha Abayo Jennifer, abazana igihembo twababwira bakigira hino. Uyu Mugisha Abayo Jennifer murabona aratambuka, arahabwa igihembo na Minister of State. Nuko aramuhobeye rwose n'urugwiro rwinshi. Iki gihembo mwakibonye ni certificate yuko yabaye umuntu wakoze cyane. Murabona na computer nawe barayimuhaye. Hanyuma ababyeyi be ndizera ko bari hafi kugira ngo nabo bazi dufate iyi foto. Nuko ati mwana wacu duhesheje ishema. Nuko ego uzakomereza aho n'ubutaha, uzakomeze bahishe ishema. Kwa Minister of State mwasubira kwicarira, tugahamagara umuyobozi mukuru wa NESA, niwe ugiye kudutangirira mu guhemba aba wabaye uwa mbere mu mashuri ya tekinike, imyuga n'ubumenyi ngiro. Ni Iradukunda Fabrice. Iradukunda Fabrice ntabwo nawe yabonetse, yigaga kuri Nyanja TSS. Nshimiyimana Hakim nawe ntabwo yabonetse. Abantu babaye indashyikirwa bataje banza byabagoye. Ashimwe Philippe Neri wa Gicumbi CSS atambuka
bakatambuka n'abazana igihembo bakaba bari hafi, ariko n'ababyeyi baraba bigiye hafi. Ambwiye ngo congratulations, takira ishimwe. Uko yego ababyeyi nabo mwigire hafi, ababyeyi bigire hafi. Yego ndamubona atambuka niba kwe. Yego nuko tambuka dufate iyi foto y'urwibutso. Deje arimo aramaganiriza, abanza arimo kumubaza ngo byari byoroshye cyangwa byari bikomeye. Nuko aha nuko. Yego mufate iyo foto y'urwibutso mu gihe Muganza Samantha arabayitegura, araza gushyikirizwa igihembo na PS nabo arabayitegura. Yego abafata ifoto y'urwibutso ngira ngo mwayifashe, murakoze. Nuko muzahore mujya imbere. Nuko Muganza Samantha nawe yigeze kubiyereka mu kanya. Muganza Samantha yiga kuri Muhabura, tambuka arahabwa igihembo na PS nawe agiye kutugeraho. N'abafite igihembo nabo bigire hafi. Nuko komeza utera imbere. Mwabibonye ibihembo bose bafite computer, bafite na certificate. Computer twabivuze ko ni umusingi ukomeye, ushobora kuyiheraho ukayikomeza amashuri, ushobora no kuyiheraho ugatangira akazi. Ababyeyi nabo bahageze rwose ni byiza. Yego mumukikije. Yego abaturanyi baravuga kamwemwe ni kenshi, murabona ko banezerewe kandi nibyo abajeje ishema. Nuko haraza gukurikiraho mu kanya Hakizimana Yves wo muri Rwanda Coding Academy bari hafi. Hakizimana Yves Rwanda Coding Academy agiye guhembwa na DG RTB. DG RTB natambuke ashyikiriza igihembo Hakizimana Yves. Oni DG barimo guha amashyi kuko izi TSS zose rwose ziri mu maboko ya DG RTB. Hanyuma Yves nuko aramushimiye, muramubona. Ibihembo byiza byabateganirijwe ngibyo, computer certificate muri Coding Academy. Buriya wabona ira computer zahita yikoresha rwose akazi ejo bundi arababaye umukire. Nuko n'ababyeyi bahageze, ni byiza cyane. Mu gihe barimo kwifotoza, witwa Irakoze Delice wa Kisaro TSS arabayitegura, arahabwa igihembo na DG Hek. Delice tambuka baguha amashyi, nawe urayakwiye menshi. Duhe amashyi. Nuko tambuka bafite igihembo bakizane. Yego computer na certificate barayimuhaye, bafashe ifoto y'urwibutso n'ababyeyi baraba bari hafi. Yego mutambuke mushimire, yongeye kubahesha ishema. Nuko abanyeshuri bahize abandi rwose turabashimiye n'igihugu cyose. Mujye musubiraho mwigaga mu baganirize mu ibanga nabo bazatsinde bamere nkamwe. Nuko uzakomeze utere imbere. Turaza gukurikizaho witwa Twatsinze Jean Marie Vianney, arahabwa igihembo na DVC UR. Ego tambuka. Nuko ati komereza aho ngaho, umuntu w'umugabo. Nzakubone kuri kaminuza. Numvise ayimwongorera, mfite amatwi agera kure. Nuko Ego ababyeyi nabo baraba batambuka bigira hafi. Igihembo gikurikiraho. Yego nuko ababyeyi beza mutambuke.
igihembo gikurikiraho kiraba ari icya Bisetsi yaremye Obedi wo kuri Apena nasho, kiraza gutangwa na Deje Reb. nuko mwarakoze cyane babyeyi, nawe musore, nuko aho musubireyo, hanyuma dukurikizeho Obedi aratambuka na Deje Reb. Ego, abafite igihembo mwigire hino mwihute. Rwose murabona Obedi yaberewe cyane, murabona tikomerezaho sawa, umuntu w'umugabo, ababyeyi bahageze mutambuke, nibyo murabikwiye. Ego, aha, nuko murakoze. Turakurikizaho Twizeyimana Patrick wo kuri groupe scolaire Gasetsa mu karere ka Ngoma. Tambuka Patrick arahabwa igihembo. Umuyobozi wungirije urwego rw'igihugu rishinzwe isuzuma gukoresha ibizamini NESA DDG atambuke. Tambuka. Ibihembo ababishinzwe bahageze, ababyeyi ba Patrick bari hafi, ati nuko ego n'ubutaha uzakomeza uze imbere. Ababyeyi bahageze, mu gihe mukanya harabahitegura Gitangaza Rabani arabayitegura, araza gushyikirizwa igihembo n'uhagarariye ishami rya UNESCO mu Rwanda. Nuko ego, mwakoze cyane. Gitangaza Rabani niwe tugiye guhemba, yavuye kuri groupe scolaire Gahini Kayonza, arahabwa igihembo na SG UNESCO mu Rwanda. Igihembo kigeze hehe? Nuko ego, ako gafoto ni mugafate. Gitangaza Rabani turimo turamubona neza rwose. Nyakubahwa Minisitiri yakuzaniye certificat yuko uri umuntu w'indashyikirwa. Nuko Gitangaza abaye Gitangaza, ubwo n'ababyeyi barabigira hafi. Ego, mufate iyo foto nziza rwose. Turaba tugeze kuri Nisingizwe Fraterne mukanya wa Yavenendezi Nyamashike, araza guhabwa igihembo na DVC RP. Ego, murakoze. Nuko Nisingizwe Fraterne wa Yavenendezi tambuka, yavuye i Nyamasheke. Murabona rwose katambuka, murabona. Nuko igihembo, abafite igihembo. Ego, certificat computer, turi umuntu w'intwari waratsinze, uzakomeza utere imbere. Ababyeyi be bigire hafi. Ego, mwegerane neza dufate iyo foto. Hanyuma harabayitegura Hategekimana Dieudonné wa Nyamata TTC Nyamata, araza guhabwa igihembo n'umujyanama wa Minisitiri bita Sitiye Gatabazi Pascal. Arabayitegura, niwe uzihemba ukurikiraho. Dieudonné, ego, tambuka Dieudonné, tambuka ushimwe nawe mu ruhame bakubone. Wakoze. Ati nuko igihembo
ngiye kukimushyikiriza ubwo n'ababyeyi baraba bari hafi. Haraza gushyiraho Nshimiyimana Emmanuel, igihembo cye araza kugishyikirizwa n'umuyobozi wungirije wa RTB, ubwo nawe araba yitegura mu kanya. Nuko rwose na murumuna we bamuzanye, na murumuna bazaba wa mbere ubutaha. Abadukurikiye barabizi ko abana hari igihe ibirori bibarenga bikaryoha cyane, mwamubonye. Nuko nawe ubutaha uzaba wa mbere, sibyo mwana? Yego, murakoze cyane. Tugiye gukurikizaho Nshimiyimana Emmanuel, arahembwa n'umuyobozi wungirije urwego rw'igihugu rushinzwe tekinike, imyuga n'ubumenyingiro. Nshimiyimana Emmanuel niwe ubanziriza baduhemba babiri ba nyuma. Tambuka wigira imbere bakubone. Baje babiganiraho mubwira ngo buri ibanga ryari irihe. Nuko ab'igihembo mwigire hafi. Nuko yego, murakoze. N'ababyeyi bari hafi. Haraza gukurikiraho dufite Umukiza Celestin, mu kanya niwe uza guhembwa. Araza guhembwa na ushinzwe uburezi mu ntara y'Iburasirazuba, yitwa Butera. Araza guhemba umunyeshuri ukurikiraho. Yego, nuko dufite Umukiza Celestin wavuye kuri TTC Muramba muri Ngororero. Atambuke, igihe atambuka n'abafite igihembo barigira hafi. Na Butera uza kumuhemba, Butera ushinzwe uburezi mu ntara y'Iburasirazuba. Yego, tambuka. Yego, aramushimiye cyane. Nuko yego, nuko TTC Muramba muri Ngororero. Warakoze cyane Celestin. Umunyeshuri tugiye guhemba usigaye ni Twagirumukiza Olivier, nawe yavuye kuri TTC Matimba cyangwa Matimba. Arahabwa igihembo na Minisitiri w'Uburezi. Nanone kugira ngo n'abanyeshuri bose bahembwe babe bitegura kuza gufata ifoto y'urwibutso. Yego, tambuka Olivier, tambuka. Minisitiri agushyikirize igihembo cyawe. Olivier vuye Matimba. Computer nawe ribonye na certificate. Niba mwakurikiye mwabonye ko abanyeshuri bose bahembwe, bahize abandi bahabwa ibihembo bimwe. Ababyeyi ba Olivier twabasaba gutambuka, hanyuma mu gihe barimo kuza. Yego, mu gihe barimo kuza abanyeshuri bose bahembwe barabitegura kuza imbere bafata ifoto y'urwibutso bari kumwe na Minister of State na DG Wanesa. Yego, muramubona rwose arahembwe Olivier. Murakoze cyane. Tugiye gufata ifoto ya nyuma. Yego, murakoze cyane babyeyi beza. Ifoto ya nyuma abanyeshuri bose bahembwe bigira imbere, begere Ministre araba muri iyo foto na Minister of State na DG Nesa, tugafata ifoto idusoreza iki gikorwa.
murazibona izo ntore zahize abandi banyeshuri biganaga. Gute mutabaha amashyi ahagije? Mubaha amashyi rwose, barayakwiye menshi menshi menshi. Ba photographe sinzi niba ifoto babona abantu bose, murababona? Murashaka ko bigiramo hagati? Murebe ukuntu yego mwegerane dufate iyo foto. Agafoto k'urwibutso murazagashyira no kuri CV kera, bazagashyiraho rwose. Ego mwana w'umukobwa ari inyuma, buriya muramubona, aza imbere kugira ngo rwose. Na Samantha yaje, nguyu twari tutaramubona. Nuko banyakwa ministre murakoze, abanyeshuri mwahize abandi murakoze. Yeri foto ya nyuma y'urwibutso, mwakoze, mwarakoze gukora neza, n'ubutaha tuzababona imbere. Murakoze, muze kugenda neza rwose. Abari badukurikiye rero, igikorwa cyari kiduteranyije kirarangiye. Mwakoze cyane mwese, n'itangazamakuru ryadufashije kubigeza ku bandi, turabashimiye. Naho ubutaha.